Ni mu gitondo cya kare, inkoko ziracyarimo kubika, nibwo umwana w'umukobwa Samantha yabyukaga arimo kwinanura, ariko bigaragara ko afite ubumuga bw'ingingo. Mu gukomeza kwinanura ni nako ari kwerekeza mu gikoni cy'iwabo, aho agiye gutegura ifunguro rya mu gitondo. Muri ako kanya kirimo kuritegura, nibwo mama we yabyukaga amubaza ati: "Samantha, mwana wanjye, waraye gute?" Samantha nawe aramwikiriza, aramubwira ati: "Naraye neza mama, none se wowe waraye gute?" Mama wa Samuto aramubwira ati: "Ntabwo naraye neza, imubi yari arimo kunsakuriza mu matwi, ari nako irimo kuduhira cyane." Nuko Samuto nawe yunga mu rya nyina, niko kumubwira ati: "Ibyo uvuga ni ukuri rwose mama, iri joro byari bimeze nabi, imibu yari ikabije kuduhira cyane." Nuko mama we nawe aramusubiza ati: "Mu by'ukuri sinzi igihe kari agakobwa gatoya kafunguriye urugi, niba ariko katumye imibu irariduhira ntago mbizi." Icyo gihe rero mama we yashakaga kuvuga murumuna mutoya wa Samuto, ni ukuvuga bucura bwabo. Ni nako kwita amubaza ati: "Ariko ubundi kagiye hehe?" Samuto nawe aramusubiza ati: "Ntabwo nigeze mubona kuva muri iki gitondo." Mama we nawe niko kwita amubwira ati: "Reka nze ngende njye kumushaka." Niko kugenda amuhamagara cyane ati: "Nkechi, Nkechi, uri hehe?" Mama we akinjira mu nzu, Samuto nawe yarahagurutse bimugoye kubera ubumuga yari afite, nawe rwose ubona atewe igishyika no kuba ka Nkechi katarimo kugaragara. Mu gihe Samuto akirimo kureba hirya hino, yagiye kujya kubonabona ka Nkechi kaje kirukanka, ari nako karimo kumwihishaho, kahita kinjira mu ijipo ndende yari yambaye. Mama wabo ubwo nawe nibwo yasohokaga mu nzu n'inkoni, niko kubaza Samuto ati: "Ntabwo wabonye Nkechi?" Samuto niko kumusubiza amubeshya, aramubwira ngo: "Nabonye asohoka yirukanka, ntabwo nigeze mubona hano." Nuko mama we aramubwira ati: "Nawe undebere ko ari agakobwa, aya masaha kaba karabyuka ngo kitegure kajye kwiga, kazi neza ko kagomba kujya kwiga." Ati: "Usibye kuba gasinzira muri iyi nzu nta kindi kintu gakora." Ati: "Nawe se umuntu udashobora koza ibintu, umuntu udashobora gukubura n'imboga, umuntu udashobora no gusasa uburiri?" Ati: "Ariko buretse nimufata ndi bumumerere nabi." Ubwo nibwo mama wabo yahitaga yerekeza muri cya cyerekezo Samuto yamweretse, kandi mu by'ukuri ka Nkechi kari mu ijipo ya Samuto, baramushutse kugira ngo ahubwo atamukubita. Nuko babonye mama wabo arenze, ka Nkechi gahita gasohoka mu ijipo ya Samuto kari kihishemo. Samuto niko kugasunika mu mutwe, arakabwira ati: "Ntusakuze aho ngaho, ahubwo hita ugenda wirukanka ujye kwitegura, dore watinze kujya kwiga." Nubwo Samuto yari afite ubumuga, ariko byagaragaraga ko yita kuri barumuna be, niko guhamagara ka Nkechi kari kaburaniwe, kayobewe icyo gukora n'icyo kureka, niko kugahamagara arakabwira ati: "Ngwino hano ufate indobo ugende ujye koga maze ujye kwiga." Nuko ka Nkechi karaza nako gafata indobo maze karitegura kajya kwiga. Nyuma y'umunsi umwe, ubwo Samuto yavaga ku iriba kuvoma, ubwo yari arimo ataha yerekeza iwabo, nibwo yaje guhura n'umusore wagize ikibazo cy'imodoka. Umusore rwose bigaragara ko ntako atagize ngo imodoka ibe yakira, ariko bigakomeza kumugora kuko yahamagaraga abakanishi bikanga. Bigaragara ko rwose muri icyo giturage nta réseau zari zihari. Mu gukomeza guhamagara byanga, nibwo Samuto yari arimo agenda amwegera. Nuko amugeze iruhande, uwo musore we rwose biba bigaragara ko yaburaniwe, niko guhita amusuhuza ati: "Waramutse neza mushiki wanjye." Nibwo Samuto nawe ahitaga amubwira ati: "Ntabwo ndi mushiki wawe." Uwo musore nawe niko guhita amusaba imbabazi, aramubwira ati: "Mbabarira rwose, ntabwo nari ngambiriye kukubwira nabi." Nuko uwo musore yungamo aramubwira ati: "Sinzi niba wamfasha, imodoka yanjye yashyushye cyane, sinzi niba ari icyo wamfasha." Samuto nawe uba wikoreye ijerekani y'amazi, niko kumusubiza ati: "Nta kintu nagufasha kuko ntabwo ndi umukanishi." Uwo musore niko kumubwira ati: "Mu by'ukuri ndabizi ko utari umukanishi," ati: "ariko mu by'ukuri imodoka yanjye yashyushye cyane kandi ikeneye amazi, sinzi niba wamfasha." Nuko Samuto nawe aramubwira ati: "Iriba ntabwo riri kure, riri hano hepfo gatoya, uramutse ugiye nawe wagerayo." Uwo musore nawe niko kumusubiza ati: "Mu by'ukuri nta kintu mfite cyo kuvomesha amazi, niyo mpamvu rwose nkeneye ubufasha bwawe." Samuto niko kumubaza ati: "None urashaka gukoresha ijerekani yanjye?" Uwo musore arikiriza, niko Samuto yahise ayimuhereza ako kanya, aramubwira ati: "Ngaho fata amazi ukoreshe mu modoka yawe." Umusore rwose yayakiriye atajuyaje, niko kugenda akemura ibibazo by'imodoka yari afite. Arangije aramushimira cyane, niko kumubwira ati: "Reka nkugeze ku iriba maze ugende ujye kuvoma." Samuto aramubwira ati: "Oya, nta kibazo, ndi bwijyane yo, wigendere." Uwo musore akomeza kwinginga Samuto ngo amugeze ku iriba, ariko Samuto arinangira, aramubwira ati: "Uyigendere, nta kibazo ngewe mfite, ntabwo ari kure cyane." Niko kumukorera ijerekani yari isigayemo amazi makeya. Samuto asubira ku iriba. Uwo musore aramubwira ati: "Mu by'ukuri ukijije ubuzima bwanjye, urakoze cyane." Nuko rero bwaje kwira kuri uwo munsi, Samuto ndetse na murumuna we Nkechi bicaye hamwe na mama wabo. Nibwo Samuto yatangiye kubatekerereza ibyo uwo musore yahuye nawe, ababwira uburyo kera umusore mwiza, muremure, w'ibigango, umusore uvuga neza, umusore witonze, umusore ngo uvuga Icyongereza cyiza gitomoye, akazajya ababwira ati: "Iyo muza kuba mwamubonye gusa, nibwo mwari kumva ibyo ndimo ndababwira ibyo ari byo." Mu kumirwa banaseka cyane, nibwo Nkechi na mama we rwose wabonaga basetse batembagaye. Kankechi kavamo karamubwira kati: "Wasanga ibyo Byongereza ari bimwe yivugisha by'Abanyamerika, nawe ari umuntu usanzwe nkatwe. Ubwo rero watwawe n'izo za 'What's up, man' n'ibiki byose, kandi wasanga rwose nawe avuga Icyongereza gisanzwe nk'icyacu." Samuto niko kumusubiza ati: "Oya, ntabwo ari ibintu arimo guhimba, niko avuga, niko ameze, ntabwo ari ibintu by'ibihimbano." Ubwo rero bakomeje kunezerwa, abaganirira n'iby'ubwiza bw'uwo musore yahuye nawe, bigaragara ko rwose Samuto yamwishimiye. Ubwo Kankechi kahise kamubaza kati: "Ariko ko wakomeje kuvuga ko iyo modoka yari ifite inyota, imodoka nazo zinywa amazi?" Nuko mama ahita akasubiza ati: "Ceceka aho ngaho, ntukajya ukunda gusakuza." Nuko Samutara agasubiza ati: "Imodoka yari yashyushye cyane, nuko ansaba amazi ndayamuha, nuko imodoka yihita igaruka mu buzima." Ati: "Rwose nkimara no kumuha amazi, yahise ambwira ngo antwara njyane ku iriba, ariko ndavuga ni se ninde utwara imodoka akayigeza ku iriba?" Akirangiza kuvuga gutyo, Kankechi gahita kamubaza kati: "Ati noneho ubwo ushatse kuvuga ko n'imodoka yo utayinjiyemo?" Nuko mama we aramubaza ati: "N'ubundi nanjye nibazaga ikintu cyagutindije ku iriba." Samuto niko kubasubiza ati: "Mama, Bibiliya iravuga ngo niba ubonye umuntu ukeneye ubufasha, ujye umufasha." Kankechi nako niko kwita gatera hejuru, karamubwira kati: "Ati twakumvishe rwose, uri Umusamariya mwiza." Nibwo Samuto na mama we basekeraga icyarimwe kubera ko Kankechi kari kabivuze nabi. Mama we nawe ahita avuga ngo ni Umusamanta mwiza, ntabwo ari Umusamira mwiza. Nuko bose Samuto arabakosora, arababwira ati: "Ntabwo ari Umusamanta, yewe nta nubwo ari n'Umusamira, ahubwo ni Umusamariya mwiza." Nuko bakomeje kwiterera urwenya mpaka bagiye kuryama. Nuko bwarakeye mu gitondo cya kare, Samuto nk'ibisanzwe yari agiye ku kazi. Muri ako kanya akigera hanze, abona Kankechi kaje kirukanka, karimo karamuhamagara kati: "Samuto, wibagiwe kumpa amafaranga yo kuza kugura ikindazi." Nuko Samuto nawe arakabwira ati: "Nta mafaranga mfite rwose uyu munsi." Nuko Kankechi gahita gatangira kuzunguza umutwe, niko kumubwira kati: "Narebye mu ibaga yawe mbonamo inoti ya 250, ni ukubera iki urimo kumbwira ko udafite amafaranga?" Samuto nawe aramubaza ati: "Nkechi, wangiriye mu ibaga, nta soni wari ufite koko?" Nuko kubera ko Samuto aba yitonda kandi akunda gufasha barumuna be, niko guhita akuramo iyo noti y'amafaranga 250 arega. Kankechi niko gutangira kubyina, gasubira mu nzu kagiye gufata igikapu ngo kajye kwiga. Nuko Samuto atararenga, mama we yahise amuhamagara ati: "Mwana wanjye, uretse kugenda hari ikintu ushaka kukubwira." Nuko Samuto nawe abwira mama we ati: "Mama, urabibona ko rwose nakerewe, ni ukuri ni ibiki se ushaka kumbwira?" Nuko mama wa Samuto niko kumubwira ati: "Nagira ngo ufashe Amanda uri ku ishuri, ube wamwoherereza amafaranga." Nuko Samuto niko kwita abwira mama we ati: "Mama, mu by'ukuri nta mafaranga mfite," ati: "Kandi byongeye kandi mu cyumweru gishize twari twohereje amafaranga Amanda." Mama we niko kumusubiza ati: "None se uragira ngo azapfire ku ishuri?" Ati: "Ubwo koko uyoba inzara yo ku ishuri?" Samutoni ni kumubwira ati: "Mu by'ukuri mama, nta mafaranga nsigaranye, amafaranga nsigaranye nayo kugura imiti y'uku kuguru kwanjye guhora kundya." Mama we nawe nuko kumubwira ati: "Humura mwana wanjye, ibyo bigiraho ikibazo." Ati: "Nuzi ya miti nyankuvugutira se?" Ati: "Ubwo navanze imiti ikomeye," ati: "Ninyigukandisha kuko ukuguru kwawe ntuzi kuzongera kukurya." Samutoni niko kumusubiza ati: "Mama, nawe urabizi neza ko iyo miti y'ibyatsi itajya imvura neza nk'uko iriya miti yo kwa muganga imvura." Nuko mama we niko kumusubiza ati: "None se uragira ngo Amanda azapfe?" Nuko Samuto rwose uba ukunda kwita kuri barumuna be, niko kumubwira ati: "Ningera kuri ofisi ndaza kubabwira ayo mafaranga tube twayohereza." Nuko Samuto asezera mama we aragenda. Mama we nawe usigaye wishimye, niko kumureba ukuntu aba agenda acumbagira, agenda rwose amubyinirira, aturagenda neza rwose, turaberewe mukobwa wanjye, aturatambuka nk'umusitari. Ati: "Nuko urakoze mwana wanjye, Imana iguha umugisha." Nuko mama we agisubira mu nzu, ahita yibuka ko Kankici katarasohoka, niko guhita akabwira ati: "Gasohoke kajye kwiga." Nuko nyuma y'amasaha makeya, ubwo Samuto yari ari ku kazi ahantu adodera, nibwo wa musore wari wagize ikibazo cy'imodoka yahinjiraga afite ikibazo cy'ishati yari yacitse. Nuko Samuto amurebye aramumenya, niko kumubaza ati: "Ni wowe?" Uwo musore nawe aramusubiza ati: "Ni wa mukobwa wo ku mugezi?" Samuto aramubwira ati: "Yego, ni njyewe." Uwo musore ahita amubaza ati: "Se uri umudozi?" Samuto niko kumubwira ati: "Oya." Uwo musore yahise agwa mu kantu kuko yabonaga yicaye ku mashini ndetse anambaye na metero mu ijosi. Nuko Samuto niko kumusubiza aseka cyane ati: "Nagukinishaga, ndi umutayeri." Uwo musore nawe yahise aseka cyane, aramubwira ati: "Uransekeje pe." Uwo musore yahise yungamo, aramubwira ati: "Mu by'ukuri ishati yanjye yacitse ubwo najyaga gukiza abasore babiri barwanaga muri iki giturage." Nuko Samuto aramubwira ati: "Hari umugani bajya baca, ntago uwuzi?" Uwo musore nawe aramubwira ati: "Uwo mugani ntago nywuzi." Samuto aramubwira ati: "Uwo mugani uragira uti: ntugakize intare ebyiri iyo zirwana wowe utari iyindi." Umusore aramusubiza ati: "Ubutaha nzajya mbibabwirira ku ruhande nti muhagarike kurwana." Nuko Samuto we wagize amasoni kubera igituza cyiza uwo musore aba afite, kubera ko amaze gukuramo ishati aba adashaka kongera kumwitegereza mu maso. Umusore nawe niko guhita amuhereza iyo shati kugira ngo ayimudodere. Nuko Samuto aramubwira ati: "Ni byiza kwirinda kurusha kwijandika muri ibyo bikorwa." Nuko uwo musore aramubwira ati: "Ibyo ni byo rwose." Nuko uwo musore yungamo, aramubwira ati: "Reka, icyatumaga mbakiza ni uko nari mbabajwe n'abanyeshuri barebaga abo bantu barwana." Nuko Samuto aramubaza ati: "Si aho hantu barwaniraga urimo kuvuga ni eti ni hariya ruguru hafi y'ishuri?" Nuko uwo musore nawe aramubwira ati: "Yego rwose, ni hafi y'iryo shuri, ni njyewe mwenjenyeri waho urimo kuhubakisha." Samuto niko kumubaza yishimye ati: "Ese ni mwebwe murimo kutwubakira ariya mashuri mashyashya ya primaire nabonye?" Umusore aramubwira ati: "Wabivuga gutyo rwose, nta kibazo." Nuko Samuto aramubwira ati: "Ni ukuri murakoze cyane," ati: "Bwa nyuma natwe guverinoma iratwibutse." Samuto niko kungamo, aramubwira ati: "Mu by'ukuri ririya shuri ryari rimeze nabi, nta gisenge twagiraga, abanyeshuri bicaraga hasi," ati: "Mu by'ukuri rwose mwakoze cyane kuba muje kudutabara." Nuko uwo musore aramubwira ati: "Biragaragara ko ushobora kuba ukunda ishuri." Nuko Samuto aramubwira ati: "Yego rwose, ririya shuri naryizeho, papa wanjye niwe wari headmaster waryo mbere y'uko yitaba Imana." Nuko uwo musore aramubwira ati: "Ndumva ari byiza cyane rwose," atari ko ibyiza mvuga ntabwo ari kuri icyo gicungiye ko papa wawe yitabye Imana, ahubwo ni uko wagiye ku ishuri. Nuko Samuto nawe aramusubiza ati: "Na karumuna kanjye nako niho kiga." Uwo musore aramubwira ati: "Ndumva ari byiza rwose." Nuko nyuma y'akanya gatoya wa musore aza kubaza Samuto ati: "Ise ishati yanjye wayisoje?" Samuto nawe arekeza ati: "Nayisoje." Nuko Samuto ufite amasoni areba hasi adashaka kureba mu gituza cy'uwo musore niko kumuhereza iyo shati. Uwo musore nawe amaze kuyambara aramubwira ati: "Urega wandeba, ndabona ko ufite amasoni, ubu ngubu rwose ndambaye, ushatse wandeba." Nuko Samuto niko guseka cyane. Uwo musore aramubaza ati: "Ese nangahe wayikoreye?" Samuto niko kumubwira ati: "Ni ubuntu, ntiwigere wivuna." Uwo musore aramubwira ati: "Ese buri gihe uhora uri mwiza gutya, cyangwa ni njyewe urimo kukugiriraho amahirwe?" Nuko Samuto aramusubiza ati: "Ibyo bifate nko kugushimira kubera ibikorwa byiza urimo kudukorera." Nuko uwo musore aramubwira ati: "Nawe urakoze cyane," ati: "Kandi muhumure, ntabwo tuzabatenguha." Nuko uwo musore agiye gusohoka aramubwira ati: "Amazina yanjye ni Cudi." Nuko undi nawe aramubwira ati: "Nanjye banyita Somto." Umusore arisubiramo ati: "Somto, ufite izina ryiza." Somto aramubwira ati: "Urakoze cyane." Nuko Cudi arasohoka, aramubwira ati: "Hari igihe buriya tuzahura." Nuko ubwo Cudi yasohokaga, Somto yakomeje kumwitegereza, arinda arengura, ubona rwose ko yatwawe n'ikimero ndetse n'uburanga bw'uwo musore. Nuko Somto mu mutima atangira kwibaza ati: "Ise buriya niwe umbwiye ngo mfite izina ryiza koko? Tiwe Mana, ntawamenya rwose." Nuko ku mugoroba w'uwo munsi, Samuto asoje akazi ari iwabo arimo gutegura ibyo kurya bya nijoro, niko yatangiraga kugenda yibuka ubwiza n'uburanga bwa Cudi, akagenda yibuka igituza cye, akibuka inseko ye. Bigaragara ko rwose Samuto yagiye mu rukundo na Cudi. Nuko muri ako kanya Kankeshi kavuye kwiga gashonje karaza, kamukoraho ubwa mbere ntiyakumva, kamukoraho ubwa kabiri ntiyakumva, kamukozeho ubwa gatatu niko kushigukira hejuru, gahita kamubaza kati: "Ntabwo urahisha kandi dore rwose ndashonje, inzara iranyishe." Nuko Samuto arakihanganisha, arakabwira ati: "Humura, ni igihe gitoya rwose, ibiryo birahita bishya." Nuko Kankeshi kagihagaze aho ngaho gahita kibuka yuko gafite biscuit muri bag yako, gahita kayikuramo gatangira kuyirya. Nuko Samuto nka mukuru wabo ukunda kubitaho niko kwitabaza Kankeshi ati: "Iyo biscuit yindi wayiguhaye?" Nuko Kankeshi karamubwira kati: "Hari umuntu w'umugabo wayimpaye." Nuko Samuto mu burakari bwinshi niko kwita amubaza ati: "Keshi, ntabwo nakubije kujya wakira ibintu kuvanye mu bantu utazi?" Nuko Kankeshi karamusubiza kati: "Ese iyo umuntu ugenda umubona buri munsi buri munsi, uwo muntu ntabwo uba atangiye kumumenya?" Samuto niko kumubwira ati: "Ese iyo ubona umujura buri munsi buri munsi, bimukuraho ko kuba ari umujura?" Nuko Kankechi karamusubiza kati: "None se niba atari njyewe njyenyine yahaye iyi biscuit?" Nuko Samuto aramubwira ati: "Ibyo simbyitayeho." Ati: "Uwo muntu ntabwo umuzi, ntabwo uzi aho aba." Ati: "Ikindi kandi nta n'umuntu w'ahangaha mu rugo uzi uwo muntu." Nuko Samuto niko kumbwira ati: "Niba wumva ushonje, ngaho ugenda mu cyumba cyanjye, harimo coconut, maze genda uyirye mu gihe ntarahisha." Nuko hashize iminsi, ubwo Samuto yari arimo atembera mu nzira, yaje guhura na ya modoka ya Cudi. Nuko akikubita amaso ashaka kuyitera umugongo, ariko abona Cudi yarangije kumubona kare. Nibwo Cudi nawe yahise aparika, araza aramusuhuza ati: "Uraho umukobwa mwiza." Nuko Samuto nawe aramwikiriza ati: "Uraho nawe wa mugabo mwiza we uhorana ibibazo." Nuko Cudi niko guhita amubwira ati: "Ubu noneho ndizera ko nshobora kukwishyura kubw'ineza yose wangiriye." Samuto uba utunguwe cyane niko guhita amubaza ati: "Ese ni ibiki nakoze?" Nuko Cudi niko guhita amubwira ati: "Amazi, ishati yacitse, buri kimwe cyose rwose nkeneye kugira icyo nkwishyura." Samuto niko kumubwira ati: "Ibyo rwose nta kibazo." Ati: "Twebwe hano turi abantu beza." Nuko Cudi niko guhita amubaza ati: "Ntumbwire ko atari njyewe wabikoreraga gusa, ugenda ubikorera na buri muntu uwo ari we wese." Samuto niko kumubwira ati: "Hano rwose turi abantu beza pe." Cudi niko kumubwira ati: "Se n'abari abahungu nabonye bari ku ishansiye barimo kurwana?" Samuto aramubwira ati: "Nyamara wasanga bari gukora ibirengeje iyo baba batava muri iki giturage cyacu." Cudi nawe niko yahise amusubiza ati: "Ibyo koko nibyo, iyo nayo ni indi ngingo." Cudi yungamo aramubaza ati: "Se ko ngusanze uhagaze hano, hari umuntu utegereje?" Samuto aramubwira ati: "We, nta muntu ntegereje." Cudi aramubaza ati: "Se ni ukubera iki wari uhagaze hano?" Samuto aramusubiza ati: "Oh," ati: "Nari ngiye hari imbere ku isoko." Cudi ahita amubwira ati: "Ibyo ndumva ari byiza, injira mu modoka ngugeze imbere ku isoko." Nuko Samuto aramubwira ati: "Oya," ati: "Mbanje kujya kureba inshuti yanjye mbere yuko njya mu isoko." Nuko Cudi aramubwira ati: "Noneho injira mu modoka nkugeze no kuri iyo nshuti yawe." Samuto nabyo arabyanga, aramubwira ati: "Oya, iyo nshuti yanjye ntabwo ikunda ko najyana nayo umuntu wabo, kubera ko ntabwo apfa kwakira abantu bose abonye nk'iyatabazi." Cudi aramubwira ati: "Nakugeza mu nzira ntarakugezayo." Undi aramubwira ati: "Oya," ati: "Urabona ko tutari mu byerekezo bimwe, wakikomereza ukajya aho rwose wari ugiye, njyewe nta kibazo, ndi buze kwijyana." Nuko Cudi aramubwira ati: "Ok, nta kibazo niba ari kubishaka." Ubwo Cudi aramusezera, aramubwira ati: "Tuzongere duhure ikindi gihe." Nyuma y'umunsi umwe, Samuto na Kechi bari bicaye, Samuto arimo gufasha Kankechi gukora devoir yako, ari nako ubona rwose Kankechi ibintu byakacanze by'imibare. Nuko hashize akanya gatoya, Kankechi karahaguruka. Samuto arakabaza: "Tugiye hehe?" Kankechi karamusubiza kati: "Ndaje." Muri bwo kahaguruka kakirukanka, karagenda kajya gushaka amabuye yo kuza kugafasha mu kubara, mu kugarura ayo mabuye. Kayagejeje aho ngaho, karakomeza karabara. Nibwo Samuto yakabazaga ati: "Se Nkechi, uri mu biki?" Ariko gakomeza kakamwihorera. Nuko ubwo karangije karamusubiza kati: "Samuto, uzi igisubizo mbonye? Ni 25." Nuko Samuto niko guhita akabaza kati: "Ubu ibi bintu byose wahoze wirukanka uzengurukamo byari ukugira ngo ubare ko 12 guteranya 13 bibyara 25?" Nuko Samuto arakabaza ati: "Ariko ubundi ikizamini cyanyu kiri ryari, ko mbona ibintu utarabyumva?" Nuko Kankechi karamusubiza kati: "Ibi bintu nzabyiga mbere y'uko ikizamini kiba, kandi nzaba nabifashe." Kankechi gakomeza kabwira Samuto kati: "Aterega twese ku ishuri nta muntu n'umwe wari wabyumva, kuko umwarimu wacu utwigisha imibare ntabwo abizi." Ati: "Usibye uriya mwarimu mushyashya se batuzaniye uri kutwigisha imibare, ubundi wagize ngo hari undi muntu wari ubizi?" Samuto nawe niko guhita amubaza ati: "Se babazaniye umwarimu mushyashya?" Nuko Kankechi karamusubiza kati: "Oya, hari umusore mushyashya urimo kubakisha amashuri hariya, niwe urimo kudufasha muri iyi minsi, niwe twese turimo kwifuza ko yatwigisha." Nuko Samuto aramubwira ati: "Humura, wigira ikibazo, nzagufasha." Nuko Kankechi karamubwira kati: "Ese wari uzi n'ikindi? Tuzi ko uwo mugabo yaduhaye biscuit, njyewe sinzifate?" Nuko Samuto aramubwira ati: "Nuko rwose wagize neza cyane." Ati: "Se njyewe niba wa mugabo nakubwiye twahuriye ku iriba?" Ati: "N'uyu munsi twahuye agerageza kumpa lifuti, ariko nayanze." Kankechi gahita kamubwira ngo: "Wa Musamira mwiza?" Samuto ahita amubwira ati: "Oya, Samira mwiza gute se? Nakubwiye ngo izina rye yitwa Cudi. Cudi niryo zina rye, ntabwo napfa kwinjiramo rero ntaramumenya neza." Nuko Kankechi karamubwira kati: "Se ubundi ni ukubera icyo utapfa kwinjiramo ngo aguhe lift?" Nuko bakirimo baganira gutyo, mama wabo yahise asohoka, amubwira ati: "Indi utaramenya neza?" Ubwo Nkechi ndetse na Samuto bararebanye, baraceceka. Nuko mama barongera babaza ati: "Nababajije ngo uwo muntu ninde mutaramenya?" Nuko Samuto aravuga ati: "Nari ndimo mbwira Nkechi ngo ntakajya apfa kwakira ibintu byose abonye mu bantu atazi." Nuko mama ahita amubwira ati: "Jya ukomeza kwakira ibintu byose ubonye mu bantu utazi, hari igihe rimwe bazaguhindura iteke." Nuko Kankechi nako kaba kamaze kurakara, kahita kavuga ngo: "Mu bantu ntazi se kubera iki ntabwo ari uriya mugabo?" Nuko mama wabo ahita ababaza ati: "Uwuhe mugabo?" Nuko Samuto ahita avuga ati: "Sinzi ibyo arimo kuvuga." Mama wabo arebye hasi, ahita abona ya mabuye Kankechi kazanye kari karimo gukoresha akabara. Nuko ahita avuga ati: "Si ibi ni ibiki mufite hano?" Nuko Samuto aravuga ati: "Kubara 12 guteranya 13 byonyine niyo byatumye agenda akazana ibintu bingana gutya." Bwaje kwira rero, ku mugoroba wo kuri uwo munsi, Samuto na mama we bicaye, arimo amusigira umuti ku kuguru. Nibwo Samuto yaje kubwira mama we ati: "Mama, wari uzi n'ikindi? Ya mafaranga naje kuyohereza Amanda uyu munsi." Nuko mama we ibyishimo biramusaga, niko kumbwira: "Turakoze cyane, mwana wanjye." Nuko Samuto niko kubwira mama we ati: "Mu by'ukuri mama, mba numva rwose nazafungura amaso nkasanga Amanda ya graduatinze, kuko rwose bikomeje kugorana." Nuko mama we nawe aramubwira ati: "Rwose wimvugira ibintu Samuto, nanjye rwose nibyo bintu ndi kwifuza. Ndifuza ko yakiga akarangiza, yamara kurangiza agahita ashaka cyangwa se akabona akazi, agafasha Kankechi nako kukarihira ishuri." Nuko Samuto aramubwira ati: "Cyane rwose, kuko ubona ko Kechi nawe agiye kwinjira muri secondaire." Akivuga kuri Nkechi, mama we rwose ubukazi ubukubaganye, ahita abaza ati: "Se ubundi kari hehe?" Nuko Samuto aramubwira ati: "Araryamye." Nuko mama aramubwira ati: "Ku munsi kirirwa kirukanka nk'imbeba, bwakera kakajya kuryama nk'inkoko." Muri ako kanya mama Samuto ahita atangira gutekereza cyane, ahita avuga ati: "Iyo kaba agahungu rwose byari kuba ari byiza cyane. Ubu ngubu koko izina rya papa wanyu rigiye kuzimangana." Nuko Samuto aramubwira ati: "Mama, riga Imana igira inzira zayo, wikirirwa rwose ugiraho ikibazo." Nuko mama aramwitegereza cyane mu maso, abona ko Samuto ahindutse. Nuko mama we niko gukomeza kumumasa ukuguru, ari nako akomeza kugenda amuririmbira uturirimbo twiza. Bukeye bwaho mu masaha ya saa 6, nibwo mama wa Samuto yari ahishije ibiryo, niko kuza ahamagara Nkechi ngo ashyire mukuru w'ibiryo. Nuko Kankechi gasohoka kirukanka nk'agasazi nk'ibisanzwe. Nuko mama we agahita akabwira ati: "Jyana ibyo biryo neza, sinshaka ibyo biryo uza kuza kubimena." Nuko arabiga karagenda, kageze mu nzira gafungura cya gisuperi kiba kirimo ibiryo, kareba ibirimo, gasanga harimo inyama ebyiri. Karangije karavuga kati: "Ndabizi ko Samuto ari buze kumpa indi nyama." Kagenda kishimye. Mu nzira kakirimo kugenda, kaje guhura na Cudi. Kakimubona akahita gatangira gusakuza, kavuga izina rye: "Uncle, uncle." Nuko Cudi nawe akabonye ahita agasoza ati: "Bitewe agakubaganyiwe." Kankechi gahita kamubaza kati: "Kurimo kugenda n'amaguru se, imodoka yawe wayishyize hehe?" Nuko Cudi aragasubiza ati: "Uyu munsi numvishe rwose nshaka kugenda n'amaguru, numvishe nta modoka nshaka kugendana nayo." Nuko Kankechi karamubwira kati: "Njyewe nimara kurangiza kwiga nkagura imodoka cyangwa igare cyangwa moto, aho nzajya mba ngiye hose, niyo naba ngiye kuryama ku buriri nabwo nzajya mbigendamo." Nuko Cudi arakabwira kati: "Numara gukura ukagerayo, uzagera aho ngaho ubihage." Cudi niko kukabaza aho kagiye, karamusubiza kati: "Ngiye muriye ibiryo mukuru wanjye ukorera hariya hirya." Kankechi kahita kabonero karamubwira kati: "Maze mukuru wanjye ni nawe wambujije kuzajya mfata za biswi ujya utugurira, ngo kubera yuko tutakuzi." Nuko Cudi aramubwira ati: "Noneho reka tujyane njye kureba mukuru wawe amenye, kugira ngo nizajya nkugurira biswi ujye uzirya." Kankechi karamubwira ati: "Nta kibazo." Ati: "Se ubundi bakwita nde?" Nuko Cudi arakabwira ati: "Njyewe nitwa Cudi." Kankechi kahita kavuga kati: "Nanjye banyita Cudi, ariko mukuru wanjye ajya anyita Bebe iyo yankunze, nk'iyo nitwaye neza namubereye umwana mwiza." Nuko Cudi arakata asubira inyuma ari kumwe na Kankechi. Nuko ubwo bagendaga mu nzira, Kankechi karamubwira kati: "Reka twirukanke, kubera ko njye najya nkunda kugenda gahoro." Nuko Cudi aramubwira ati: "Ehe, ti wowe burya uba ushaka guhora wirukanka." Ntibyatinze, Kenshi yageze aho Samuto akorera, asanga Samuto yasinziriye kubera inzara. Akihagera aramubwira ati: "Samuto, icura." Nuko Samuto aramubwira ati: "Uhagereye igihe, kuko inzara yendaga kunyica." Nuko Samuto aramubaza ati: "Se mu rugo wariye?" Nuko Kankechi karamubwira ati: "Nariye, ariko mama yampaye akanyama gatoya." Nuko Samuto ahita amusubiza ati: "Ubwo ndabizi urashaka indi nyama." Ati: "Humura rwose, inyama ndaza kuyiguha." Muri ako kanya bakirimo kuvuga gutyo, Kankechi kaba kabwiye Samuto kati: "Reba wa muntu nakubwiraga wajyaga umpa biswi, nguyu nawe arahari." Nuko Samuto yubuye amaso, asanga ni Cudi umuhagaze imbere. Nuko Cudi ahita amubaza ati: "Ese ni wowe wahoraga ubwira inshuti yanjye ngo ntikajye yakira amabiswi yose nayihaga?" Samuto atarajya kuvuga, Kankechi gahita gatera hejuru karavuga kati: "N'uyu nguyu rwose niwe wabimbujije, ni nawe watumye iya mbere wanguriye ntarigeze nyirya." Ko Cudi abaza Samuto ati: "Noneho kuva wamenye nzajya mugurira biswi zose azirye." Kankeshi gahita kavuga kati: "Nizere ko rwose ubu ngubu wamubonye, nizere ko biscuit azajya azima nkazirya nta kibazo." Nuko Samuto arikiriza, aramubwira ati: "Nta kibazo rwose." Nuko Kankeshi gahita kabaza Samuto kati: "Tubu nizere ko amabiscuit yose wanesheje gufata ugiye kuyishyura." Nuko Cudi ahita avuga ati: "Ibyo Kankeshi kavuga nibyo rwose." Nuko Samuto arikiriza, aravuga ati: "Nzazikugurira rwose, ntugire ikibazo." Nuko Cudi arahaguruka, arababwira ati: "Ndabona igihe cyo kurya cyanyu kigeze, reka mbasezere mbe ngiye." Nuko Samuto aramusubiza ati: "Wuya, ntabwo dushonje cyane rwose, nta kibazo." Kankeshi gahita gatera hejuru kati: "Ntabwo ari wambwiraga yuko inzara igiye kukwica? Kubera iki se uvuze ko udashonje?" Nuko Cudi ahita atangira guseka cyane, arababwira ati: "Reka ngende rwose, nta kibazo." Nuko Cudi amaze kugenda, Kankeshi gahita kabaza Samuto kati: "Ntabwo ugishaka kurya se, ko ninjiye hano umbwira ko ushonje?" Nuko Samuto ahita akabwira ati: "Po, gaceceka aho ngaho se nyine, ese niyo mpamvu gakomeza gusakuza kuriya?" Kankeshi gahita kavuga kati: "Ngaho rero umpe inyama yanjye." Nuko Samuto arakabwira ati: "Nta soni, ntabwo mu rugo se wariye? Nta soni ufite?" Gahita gatangira gusakuza: "Uncle Cudi!" Nuko kakivuga gutyo, Samuto ahita akabwira ati: "Shh, ceceka aho ngaho, ninde ukubwiye ngo ukomeze gusakuza?" Samuto ahita akabaza ati: "Se n'uriya wahoraga umbwira guhaga biscuit?" Nuko Kankeshi gahita kavuga ati: "Ndamukunda rwose." Nuko Samuto arakabaza ati: "Ibyo ntabwo ari byo nkubajije, wijya kure y'ikibazo. Ndakubajije ngo uriya niwe waguhaga biriya bintu?" Kankeshi karavuga kati: "Yego." Kankeci karongera akabaza Samuto kati: "None se ko wari umaze guhakana ko utari bwongere kurya ibyo biryo, wabizanye nkabyirira?" Nuko Samuto ahita akabwira ati: "Ariko ubwo nta soni, nurabona akadufite ukuntu kangana koko?" Bwarakeye, mama barimo gutegura imboga zo kurya. Muri ako kanya Samuto yasohokaga yambaye ikanzu nziza ndende cyane yidodeye, niko kuza arimo kwizengurutsa imbere ya mama we, ari nako amubaza ati: "Mama, iyi kanzu isi irambereye?" Nuko mama we aramubwira ati: "Ko mbona noneho widodeye ikanzu nziza nk'iyi ngiyi, ni ubuhoro?" Samuto niko kongera kubaza mama we ati: "Mama, nakubajije ngo iyi kanzu urabona imbereye cyangwa?" Mama wa Samuto nawe niko guhita amusubiza ati: "Mu by'ukuri nta tandukaniro mbona n'izo wari usanzwe wambara, kuko rwose mbona nta cyahindutse." Nuko Samuto arongera abaza mama we ati: "Se mama, uragira ngo buri munsi njye njyana umwana umwe ku kazi?" Nuko mama we aramubwira ati: "Mu by'ukuri, nkubwije ukuri, wo kwirirwa utakaza imyenda cyangwa se n'igihe cyawe widodera imyenda nk'iyo ngiyo, wajya ufata umwanya ukadodera Amanda amakanzu meza ndetse n'amajipo meza, kugira ngo agaragaze ariya maguru ye meza. Naho rwose wowe nta kigenda." Nuko Samuto mu gahinda kenshi niko guhita abwira mama we ati: "Mama, nakubazaga uko ikanzu imbereye cyangwa se inkwiriye, ntabwo nakubwiraga rwose ngo ujye kumbwira amagambo anciye intege." Nuko Samuto mu gucumbagira yahise yisubira mu nzu n'agahinda kenshi, asiga mama aho ngaho hanze wari urimo gutunganya imboga. Nuko Samuto amaze kwinjira mu nzu, mama we yasigaye yivugisha ati: "Urambaza uko ugaragara, nta soni n'uko kuguru kwawe? Icy'ingenzi ni uko iyo kanzu wambaye yaba yishe ayo maguru yawe, nibyo mbona by'ingenzi, nta bindi. Cyo kuza wambwira n'uwo wambara iyo kanzu uwo ari we." Mama Samuto yakomeje kwiririmbira rwose, kuko wabonaga atiteze ko hari ikintu cyiza cyaba kuri Samuto kubera ubumuga yari yaravukanye, mbese ubona ko adatekereza ko hari n'umusore wamukunda. Nyuma y'amasaha makeya, Nkechi ndetse na Samuto bari bavuye gusenya. Nuko mu nzira barimo bagenda baje guhura na Cudi, ariko Somuto ntabwo yari yamubonye, ahubwo Kankenshi niko kari kamubonye mbere. Nuko Cudi akibona yuko Kankenshi ariko kamubonye, ariko ko Samuto atarakabona, ahita akabwira ati: "Shh, ceceka, ntugire ikintu umubwira, ahubwo reka nze muturuka inyuma." Nuko Kankenshi kabonye yuko Cudi arimo kuza basatira, niko gutangira kubaza Samuto kati: "None se biscuit zanjye wanyemereye uzazingurira ryari?" Nuko Samuto aragasubiza kati: "Mu nzozi zawe rwose ntiwigere utekereza ko nzazikugurira." Nuko Kankenshi kahita kavuga kati: "Nzabibwira Uncle Cudi." Nuko Samuto ahita akabaza ati: "Nubimubwira se azakora iki?" Nuko Cudi uba uri inyuma ye ahita asubiza ati: "Nzagufunga kubera ko wabeshye umwana mutoya." Muri ako kanya Samuto ahita yikanga cyane, kuko ntabwo yari azi ko Cudi arimo kubibagenda inyuma. Nuko ubwo babwirana amakuru, maze muri ako kanya nibwo Cudi yitegerezaga ikirenge cya Samuto, niko guhita amubaza ati: "Se wigeze uvunika?" Nuko Samuto aramubwira ati: "Oya, ni gutya navutse." Nuko Cudi aramubwira ati: "Yo," ati: "Hangane rwose." Nuko Samuto aramubwira ati: "Oya, wingirire impuhwe, nta kibazo rwose." Nuko Cudi arababwira ati: "Muze mu modoka mbatware." Samuto aramubaza ati: "Se ni ukubera uku kuguru kwanjye ubonye kumeze gutya?" Cudi aramubwira ati: "Oya rwose, ntabwo ari byo, ni ukugira ngo mbigize imbere." Samuto aramubwira ati: "We, nta kibazo, turagenda n'amaguru, tumeze neza." Nuko niko kubwira Kankeshi kaba kadashaka kugenda, ko kaba gashaka kwirira umunyenga mu modoka. Arakabwira ngo bagende, ariko kandi karanga. Samuto akomeza guhatiriza, akabwira ati: "Nkeshi, ngwino tugende." Muri ako kanya Kankeshi gahita kikubita hasi, karasamba. Nuko Cudi ahita yirukanka, aragaterura, abwira Samuto ati: "Ngwino tumujyane kwa muganga." Nuko Samuto niko kubwira Cudi ati: "Cudi, Nkeshi ameze neza, arimo kwirwarisha, wimwitaho, ibyo byose nibyo arimo kwigira." Ariko Cudi ntiyabyumva, ahubwo akomeza yirukanka akajyana mu modoka. Byaje kuba ngombwa ko Samuto nawe abakurikira, ariko mu kubakurikira niko yagendaga abwira Cudi ati: "Rwose Nkechi ameze neza, n'ibyo ari kwigirisha," ati: "Ndetse n'umuti we rwose turawufite mu rugo, wikirirwa wigora." Nyuma y'amasaha makeya mu rugo kwa Nkechi ndetse na Samuto, mama wabo yari yatangiye kwibaza ikintu cyabatindije. Muri ako kanya kirimo kwibaza, abona imodoka nziza irahahingutse, niko gutangira kuvuga ati: "Uyu nawe rwose ra, urabona ngo arayobera iwanjye, atari karaza kunyishyura amafaranga yo kuba ngiye kumuyobora," ati: "Kuko rwose iwanjye nta modoka nk'iyi yahagera." Muri ako kanya abona Nkechi ndetse na Samuto bicayemo, niko gutangira kubaza ati: "Byagenze gute?" Muri ako kanya abona Cudi avuye mu modoka, avanyemo ka Nkechi agateruye, niko kugenda akarambika ku ntebe yari iri hanze aho ngaho, niko kuhita abaza ati: "Byagenze gute?" Samuto aramubwira ati: "Nta kibazo kinini yagize." Ariko Cudi we aravuga ati: "Kikubise hasi karahwera, nashatse kugatwara kwa muganga." Ariko Samuto aravuga ati: "Umuti wako murawufite hano mu rugo." Kubaza Kankechi bati: "Umeze gute?" Karavuga ngo umutwe niwe urimo kukarya. Samuto ni gukomeza avuga ati: "Uya, nta kibazo gafite, ni mukihorere, karaza kumera neza." Nuko Cudi nawe arabwira ati: "Reka ngende." Samuto abwira Cudi ati: "Reka nkwigize imbere." Ahagaze imbere y'ibaraza, nibwo mama Samuto yari arimo kubaza Kankechi ati: "Uri kumva umeze gute?" Ubwo Samuto na Cudi bari barimo baganira, nuko arangije agiye kumusezera, nibwo yahise amukora ku rutugu, arangije yinjira mu modoka, aragenda. Nuko amajije kurenga, mama we araza aramubaza ati: "Nta soni agukozeho ureba?" Undi aramubwira ati: "Oya, yari arimo kunsezera, nta kindi kintu rwose byari bishatse kuvuga." Mama we akomeza amubwira ati: "Nyamara witondeye, bariya basore bameze kuriya ntabwo ari abantu bo gupfa kwizerwa." Nuko muri ako kanya babona Kankechi karahagurutse, karimo karabaza kati: "Kamambiri zanjye se ziri hehe?" Rwose ubona ko Nkechi nta kibazo na kimwe yigeze agira. Muri ako kanya nibwo mama we yahise atangira kukirukankana, ndetse na Samuto nawe akomeza kugenda akirukankana, ariko kubera ko yari afite ubumuga akajya agenda yikubita hasi. Nuko yaje kongera kwikubita hasi, Kankechi kaza kamwegera. Kakimara kumwegera, kubera ko yari afite inkoni mu ntoki, yahise atangira kuyikuvuna, atangira kugakubita. Haciyeho amasaha makeya, mama we arimo kumusigira umuti kuri kwa kuguru gufite ikibazo, niko kugenda amubwira ati: "Nyamara muri iyi minsi sinzi ukuntu urimo kwitwara, bizatuma n'uku kuguru kundi kwizaba rusigaranye nako kugira ikibazo." Samuto asubiza mama we ati: "Rega mama, impamvu nta yindi, Nkechi arimo kwitwara nabi, kandi tutamushyize kuri discipline yazabikurana rwose, ugasanga ntabwo ari byiza." Nuko mama we nawe aramusubiza ati: "Ariko se ubundi ikintu yakoze cyatumye umwiruka nko kuriya ni igiki?" Samuto aramubwira ati: "Mama, rega ntabwo wapfa kubyumva." Mama we yungamo, aramubaza ati: "Ariko ubundi uriya musore wabazanye ni uwa hehe, ko nabonye namuzi muri iki cyaro cyacu?" Nuko Samuto aramubwira ati: "Uriya musore muto rero watuzanye ni inshuti yanjye, tujya dukunda guhura." Nuko mama ahita atangira kwikanga, aravuga ati: "Kandi ubwo wasanga mwarakoze bya bindi." Samuto aramubwira ati: "Oya mama, nakubwiye ko ari inshuti yanjye, ni ukuri bisanzwe, nta kindi kintu kiri hagati yanjye nawe, ni uko buri gihe tujya dukunda guhura gusa." Mama we aramusubiza ati: "Ntawafata imbwa ngo ayirindishe amagufwa," ati: "Kandi ni kimwe no gufata umwana w'umukobwa ukamurindisha umusore nk'uriya." Yungamo aramubwira ati: "Kandi wibuke ko iyo umuntu afite ijisho rimwe, iyo rivuyemo ahumira icyarimwe," ati: "Rero nawe wirinde kuri uku kuguru kwawe." Samuto aramubwira ati: "Ibyo ndabizi mama," ati: "Kandi nta nubwo wari ukwiye guhora ubinyibutsa rwose buri munsi." Nuko mama we akomeza kumwitegereza. Samuto niko kumubaza ati: "Se ni ibiki, mama?" Nuko mama we aramubwira ati: "Rega ntugomba kwigira inshuti n'umuntu wese muzabyarana." Samuto niko kumubwira ati: "Mama, mama, have rwose, ibyo bintu wikirirwa ubivugaho. Nakubwiye ko ibyo bintu ntabitekereza, wenda keretse ahazaza, ariko kuri ubu ntabwo ibyo bintu ndimo ndabitekereza." Mama we niko kumusubiza ati: "Niba unashaka kugira uwo muzabyarana, uzagenda uzajya ahantu kure cyane, ku buryo abantu bo muri iki giturage cyacu batazamenya ko ari umuntu mwabyaranye, ku buryo ntawe uzamenya ibyo ari byo. Ugomba kumenya ko wowe ugomba gukorana n'umuntu wa kure. Ibyo nashaka kumva ni ibyo bintu byawe byo kuza umbwira ngo uri mu rukundo cyangwa se iki, ibyo bintu rwose ntabwo nshaka kubyumva." Kandi nyamara ndimo ndakubwira ukuri, nubwo muba mukomeza muvuga ngo mama wanyu aravuga, mama wanyu aravuga. Ngaho nk'ubu ngubu ndebera, ndimo ndamasa ukuguru kwawe, nta no kumbwira ngo urakoze koko. Ubwo Samuto we yari yahagurutse yarakaye kubera amagambo ye mama we yari amaze kumubwira, akomeza kumwereka ko ntacyo azimarira kubera ubumuga yavukanye, akomeza kumwereka ko nta n'umusore wamukunda. Bwarakeye ku kazi aho Samuto akorera, Judy nawe yari yaje kumureba ngo babe biganirira, nuko bakomeza kuganira rwose ubona ibyishimo biri hagati yabo bombi. Judy yaje kubaza Samuto ati: "Mu by'ukuri ndabona ufite ubwenge butandukanye n'abandi bakobwa bose bari muri uno mujyi wanyu." Samuto nawe aramubwira ati: "Ntibuka se ko nigeze kukubwira yuko papa wanjye yari headmaster w'ikigo? Rero yakoresheje uko ashoboye kose kugira ngo njye mu rukundo n'ibitabo." Judy aramubwira ati: "Wow, ndumva ari byiza cyane. Noneho rero nanjye wanyigisha." Aramubaza ati: "Si ibitabo wakunze gusoma ni ibihe?" Samuto nawe amubwira ibitabo byinshi yagiye asoma, undi yumva ni ibitabo byiza rwose by'abanyabwenge. Judy arongera aramubaza ati: "None se ni gute wamenye kudoda?" Nuko Samuto nawe aramusubiza ati: "Namenye kudoda kubera ko najyaga kwiga ku ishuri ry'aho bigisha kudoda." Amasaha yaje kwicuma, bigera ubwo Samuto asoza akazi, ari nako Judy yaje kumuherekeza. Mu nzira bagenda baganira, Samuto agenda amubwira amwe mu mateka yabo, amubwira ukuntu iwabo bari bafite imirima myinshi, ariko nyirarume akaza kuyitwara kubera ko mama we yabyaye abakobwa, kandi ko mu muryango wabo ndetse n'ubwoko baturukamo, iyo wabyaye abana b'abakobwa utaba wemerewe kugira bene iyo mitungo. Judy yaje kumubaza ati: "Se nta musaza wawe ugira?" Samuto nawe aramusubiza ati: "Oya, nta musaza wanjye ngira," ati: "keretse murumuna wanjye." Nuko Judy ahita amubwira ati: "Niyo mpamvu rwose mutajya mutandukana." Nuko Samuto aramubwira ati: "Navuze barumuna banjye, ntabwo nigeze mvuga uriya umwe wenyine, kuko mfite murumuna wanjye wiga muri université witwa Amanda." Nuko Judy aramubwira ati: "Wow, none se ni ukubera iki wowe utigeze ukomeza kaminuza?" Nuko Samuto amwereka ku kuguru, aramubwira ati: "Ibi byose ni impamvu yatumye rwose ntakiyumva muri kaminuza." Judy aramubwira ati: "Oya, ntiwikiyumva gutyo, uri umukobwa w'umunyabwenge, uri umukobwa ushoboye." Yungamo aramubaza ati: "Se ubundi muri kaminuza wumva wakiga iki?" Samuto nawe aramusubiza ati: "Njyewe nakiga amategeko. Papa yahoraga ambwira yuko nazavamo umunyamategeko mwiza cyane." Ubwo Judy aramwitegereza mu maso, aramubwira ati: "Papa we rwose yavugaga ukuri." Nuko bombi bararebana, baraseka, maze bakomeza urugendo. Baje gutandukana rero, Somto agera iwabo, nuko kuhagera asanga mama we arimo guhinga, ariko Somto ntiyigeze amubona kubera ko ibitekerezo byari byinshi, akomeza gutekereza ibihe byiza yagiranye na Judy. Nuko mama akomeza kumubona arimo arisetsa, mama atangira kwibaza ibintu byabaye ku mwana we, kuko yabonaga yatangiye kwitwara mu buryo budasanzwe. Mama we niko gushyira agasuka hasi yari afite, niko gutangira agenda arunguruka ngo arebe aho ibyo bintu biza guherera. Nuko aza kwibwira ati: "Ariko urabeshya ye, nzamenya ibyo urimo byose." Bwarakeye mu gitondo, Samuto nk'umukobwa wakundaga gufasha mama we, akunda gufasha n'abavandimwe be, yari agiye mu murima. Mu nzira agenda, aza guhura na mama arimo kwitonganya cyane, arimo agenda atuka nyirarume, avuga ati: "Wita umuvandimwe w'umugabo wanjye," ati: "kandi nyamara ibyo udukorera n'iyicarubozo," ati: "Nta mutima ugira," ati: "Nta n'impuhwe ugira rwose, wowe uri umugabo mubi cyane." Nuko muri ako kanya ahita ahura na Somto, aramubaza ati: "Mama, byagenze gute?" Nuko mama we nawe aramubwira ati: "Ntago se ari uriya mugabo wiyita nyokorome? Ntago ari umvanye mu murima naba nsunika cyane, ankorera ibyamfura mbi?" Nuko Somto aramubaza ati: "Se mama, hari ikintu agukozeho?" Ati: "Rwose bari bangiriye nabi, bari abanyagwa b'abagome." Nuko Somuto ubucumbagira niko guhita abwira mama we ati: "Mama," ati: "ibyo byose babikoze mu minsi ya kera, atari ku uyu munsi ndaje mbonane nabo." Nuko mama arambwira ati: "Somuto mwana wanjye, uri umukobwa wikirirwa ugira aho ujya," ati: "ikindi reba n'ukuntu umeze," ati: "Rwose Somuto, ntuzavuge ko ntakuburiye." Somuto rero yaragiye ababwira nabi, ndetse n'ibyo yari yiyemeje byose abigeraho. Bicaye we na mama we, ari nako bagenda basubiramo ukuntu byagenze, baseka cyane, bavuga bati: "Mama, wabonye ukuntu uncle yari afite ubwoba?" Mama we nawe akikiza ati: "Yewe, ipantaro ye rwose yendaga kugwa." Nuko Samuta akamubwira ati: "None se wabonye ukuntu Obi nawe yari afite ubwoba cyagiye mvuze ko nzazana polisi hariya hantu ajya anywera rwa rumogi?" Nuko bagakomeza guseka. Bakirimo guseka muri izo nkuru zabo biriwemo, bagiye kujya kubona babona imodoka ihingutse mu marembo yabo. Mama we niko guhita amubaza ati: "Ariko iriya modoka ndabona isa nkaho ari ahantu nyizi." Samuto nawe ahita ahaguruka, mama we niko guhita amubwira ati: "Iriya ni ya nshuti yawe." Judy yavuye mu modoka, araza aramutsa mama wa Samuto, niko kumubwira ati: "Ni karibu rwose hano iwacu." Nuko mama Samuto aramubwira ati: "Genda uzane intebe umushyitsi yicare." Judy arababwira ati: "Nta kibazo, nanjye ndibwicare hano hasi nkaho mwicaye." Mama Samuto aramubwira ati: "Nizere ko bitaza kuza kugucira iyo myambaro yawe." Nuko Judy aricara, ariko amajije kwicara, Samuto we yarakomeje arahagarara, kuko wabonaga rwose adafite amahoro kuba Judy yaje iwabo mu rugo. Nuko mama arambwira ati: "Samuto, we kutarimo kwicara?" Nuko Samuto nawe aricara. Nuko mama we aramubaza ati: "Ese wowe uva muri kino cyaro cyacu?" Nuko Judy aramubwira ati: "Oya, ntabwo uva muri kino cyaro." Nuko aramubwira ati: "Ngewe ndi hano ndimo kubakisha ariya mashuri." Nuko mama Samuto aramubwira ati: "Nuko rwose mwarakoze cyane kuza kutugezaho biriya bikorwa byiza by'amajyambere." Ubwo bakomeza kuganira, mama Samuto niko kuvuga ati: "Ngewe mbaye ngiye mu nzu, hari ikintu ngiye kuzana, nako reka ngende, ndaza kugaruka mu kanya." Nuko aza kwinjira mu nzu. Amajije kugenda, Samuto yaje kubaza Judy ati: "None se waje gukora iki hano?" Nuko Judy aramubwira ati: "Nari maze igihe ntakubona hahandi ukorera, nuko mpitamo kuza kukureba, ariko mu nzira ndimo ngenda naje guhura na Kankeshi, karambwira kati urimo urarwana na nyokorume." Samuto niko kwita avuga ati: "Ariko Mana yanjye, kariya kana nako rwose umunwa wako waranyobeye." Nuko Judy aramubwira ati: "Reka si ibyo byonyine yambwiye, yanambwiye ko rwose ari abantu ugiye gufungisha muri iki cyaro, cyokoze nizere ko ngewe ntarimo." Nuko Samuto aravuga ati: "Mana yanjye rwose, kariya kana, Mana yanjye, kazanyicisha pe." Ubwo bakomeje kuganira, nyuma baza guceceka. Nibwo Judy yaje kumwitegereza, arangije aramubaza ati: "Ese umeze neza?" Nuko undi nawe aramubwira ati: "Meze neza rwose." Samuto abaza Judy ati: "Ese nguha amazi?" Judy nawe aramubwira ati: "Oya, wimpa amazi, ejo utazayakoresha mu rukiko ugasanga nanjye uneje polisi." Akivuga gutyo bahita basekera icyarimwe. Nuko ku rundi ruhande mama Nkechi nawe yari ari hirya arimo arabitegereza, ubona rwose arimo arabahengereza, ukabona arimo aratungurwa n'ibintu yari arimo kubona, kuko ntiyiyumvishaga ko hari umuntu n'umwe w'umusore mwiza wagira icyo avugisha Samuto. Amasaha rero yaje kwicuma, Judy akiri kumwe na Somuto. Igihe cyo kwasa kiragera, nuko Judy abwira Somuto nawe ko yamufasha kwasa, ariko kubera yuko Judy ataramenyereye kwasa byaje gusa nkaho bimugora, biza kuba ngombwa ko yivanamo ishati kugira ngo nabwo arebe ko byakunda, ariko nabwo bikomeza kugenda bimugora. Arakomeza arasa n'imbaraga nyinshi, ariko nabwo birakomeza biramugora. Nuko Somuto aramubwira ati: "Zana hano nkwereke ukuntu babigenza." Bakiri muri ayo ngayo, mama wa Somuto uri ahantu arimo arabahengereza akomeza kubitegereza, ariko rwose ubona ajimye mu maso, ubona atishimiye ko uwo musore ari kumwe na Somuto. Baje kuva aho ngaho rero mu rugo, bajya mu modoka baricara. Basoje ibyo byose bakoraga, ari nako Judy atangiye kujya amuririmbira ati: "You are my African queen." Nuko mu gihe akirimo kuririmba izo ndirimbo, Somuto arambwira ati: "Izo ndirimbo ngiye rwose ntabwo nzikunda, mba numva nta meaning zifite." Nuko Judy aramubaza ati: "Se wowe ukunda izihe ndirimbo?" Undi aramubwira ati: "Ngiye nikundira rwose indirimbo za kera za karahanyuze, nizo ziba zifite meaning." Atangira kumuririmbira zimwe na zimwe mu ndirimbo za kera. Nuko Judy aramubaza ati: "Ariko ubundi Somuto, ufite imyaka ingahe?" Somuto ntiyanabyitaho, ahubwo akomeza kwiririmbira indirimbo za kera, ubona rwose yaryohewe. Somuto yaje kugaruka iwabo rero, ari nako arimo asangira na Nkechi ndetse na mama we, ubona rwose bishimye barimo barasangira. Mama we rero yaje kumubaza ati: "Mbese bite bya wa musore nabonye hano kare? Bite bye, aragenzwa n'iki?" Nuko Somuto aramubwira ati: "Mama, ari aho nyine bisanzwe, ameze neza." Nuko nyina aramubwira ati: "Se hari ibintu by'umubano ujya wumva avuga?" Nuko Somuto arasubiza mama we ati: "Mama, mu by'ukuri ntabwo uriya musore ajya ambaza ibintu by'umubano." Nuko mama we nawe aramubwira ati: "Ariko Somuto, uzi ko nawe rwose hari igihe ujya witwara nk'umwana?" Ati: "Si ubwo urareba ugasanga ariwe ndimo kuvuga?" Ati: "Ndimo ndavuga Amanda, murumuna wawe niwe mvuga." Ati: "Hari igihe rwose nanjye nitegereza Amanda nkibaza niba ni njye wamubyaye, nareba ubwiza afite n'uburanga n'ikimero nkavuga ni Imana yanjye ushimwe rwose kuba narabyaye umwana usa nka gutya." Mama we rwose akomeza kwivugira ubona yatakawe, ari nako abaza Somuto ati: "Ese wowe buriya ntujya utekereza ku gihe bazaba bahuye uko bizagenda, ngo wibaze baramutse babyaranye umwana uko yaba asa? Ahubwo nzanira telefone yanjye mpamagara Amanda rwose, ejo azabe yaje." Nuko muri ako kanya Nkechi wari urimo gusangira na mama we ibiryo ahita abireka. Mama we aramubaza ati: "Ese urahaze?" Nuko Somuto aramubwira ati: "Ndumva amazi." Mama we ntiyabyitaho rwose, kuko n'ubundi aba asanzwe azi ko Somuto nta musore wamwemera, azi neza ko nta musore wamukunda. Niko guhamagara Kankechi ati: "Nzanira telefone yanjye nihamagarira umwana wanjye, ejo azaba ari hano, nzarebe ko nabahuza." Ntibyatinze rero, bwarakeye, Amanda baje kuri moto, nuko n'urukumbuzi rwinshi na mama we barahoberana. Ubona rwose ari abantu bishimanye. Mama arimo amushimagiza ati: "Dogiteri wanjye, dogiteri wanjye." Rwose ubona ibyishimo ari byose. Undi nawe avuga ati: "Mama, nari ngukumbuye." Ati: "Ndabona ugenda urushaho kuba mwiza cyane." Undi nawe ati: "Mwana wanjye, nawe ubwiza bwawe uzi ko nawe muwuhwanyije muri kano gace kose." Amanda yakomeje abaza mama uko abavandimwe be bameze. Mama aramubwira ati: "Kankeshi nyine kari aho, kaba gakubagana, n'ejo bundi kagiye kuzakora ikizamini gisoza primaire." Amanda rero yaje gukomeza kubaza mama we, niko kumubaza ati: "Se mama, bya bintu byihutirwaga ashaka kumbwira ni ibiki?" Amanda ahita abaza mama ati: "Cyangwa aratwite?" Nuko mama aramusubiza atatwite, ati: "Se atatwite yaba yemeye kwegera n'umugabo ahubwo?" Mama aramubwira ati: "Ariko ngwino mu nzu, inkuru ndaje rwose nziguhe neza." Barinjiye rero mu nzu, Amanda na mama we. Rwose ubona ibyishimo ari byose, ndetse ubona ko bo bombi bafitanye inkuru nyinshi bagiye kuganira. Bwaje kwira rero buracya. Mu gitondo cya kare nk'ibisanzwe, Somuto yari yazundikiye mu murima, ari nako arimo ayiririmbira. Nuko inyuma ye Shudi yaje kuza agenda gahoro gahoro, nuko aba aramuvugishije. Akimara kumuvugisha, Somto yahise yikanga cyane, kuko atari azi ko aho hantu Nshuti yahaza, kuko no gupfa kuhamenya bitari byoroshye. Somto niko kubaza Cudi ati: "Aha hantu wahamenye gute?" Nuko Cudi nawe aramubwira ati: "Nahamenye kubera ko nagushyizeho akantu kagucunga ahantu hose ugiye." Nuko Somto ahita amubwira ati: "Ndatekereza ko ari uku kuguru kwanjye." Cudi aramubwira ati: "Ariko ntukibwire ko uko kuguru kwawe ari kubi." Nuko Cudi arongera aramubaza ati: "Si niyo mpamvu uhora uguhishe?" Somto aramusubiza ati: "Rwose mbabarira Cudi, ntabwo nkunda ko abantu bavuga kuri uku kuguru kwanjye." Cudi aramubwira ati: "Ndabyumva rwose, nta kibazo." Cudi aramubaza ati: "Usibye kuba uri umutayeri, ukaba uri umufeministe, umuntu witangira igitsina gore cyane, ukaba uzi no kwasa inkwi no guhinga urabizi, ndabona rwose ukomeje kuntangaza cyane." Somuto niko kumubaza ati: "Si ninde wakurangiye hano?" Cudi nawe aramubwira ati: "Hari inshuti yanjye mfite y'umwana, rwose niwe wandangiye hano." Nuko Somuto aramubwira ati: "Ubwo nta wundi rwose, ni Keci." Cudi ati: "Wabimenye." Ati: "Icyo byansabye ni ukumugurira ikibiswi kinini cyane, ubundi akahita ndangira hano." Cudi yakomeje gutera intambwe ari nako yegera Somto, nuko amugeze iruhande amwaka isuka, aramubwira ati: "Izana ngufashe." Nuko Somto nawe aramubaza ati: "Se uzi guhinga?" Muri ako kanya akimubaza gutyo, Cudi yahise atangira kwikura mu ishati, ayishyira ku myumbati yari iri aho ngaho ku ruhande rwabo. Nuko Somuto aramubaza ati: "Ariko wowe ikintu cyose ugiye gukora ubanza kwikuramo iyo shati yawe?" Cudi aramusubiza ati: "Twebwe nk'abenjenyeri niko tubigenza." Ku rundi ruhande, Amanda yicaye mu rugo arimo kwitera make-up. Ubwo nibwo Kankeshi kazaga kirukanka kavuye kwiga. Kakimubona karavuga kati: "Mana yanjye, kuva mukuru wanjye Amanda yagarutse, rwose ubu ngubu inkoni sinza kuzikira. Ubundi aza kujya nkora agakosa gatoya atangiye kunkubita." Ariko gahita kongera akabyivanamo, kagenda kirukanka kamusanga kagiye kumuhobera. Amanda ahita akamaganira kure ati: "Mva imbere wa kantu, wibanza ugende ugiye kwihanagura ibyo byunzwe byose. Urashaka kuza wahagira gutyo ukansiga ibyo byunzwe byawe?" Muri ako kanya mama wabo yahise asohoka, niko gutangira abaza Amanda ati: "Ntumbwire ko kano kanya utangiye gutuka Nkechi aribwo mukibonana?" Nuko Amanda aramusubiza ati: "Oya mama," ati: "nta nubwo ngiye rwose ngo mwitayeho, nk'uko ubibona urabona ko rwose nibere muri make-up zanjye." Mama we atangira kwibaza ati: "Ariko ndabona Somto yatinze, igihe agendeye kano kanya akaba ataragaruka." Ati: "Kuva yarwana rwose na ba nyirarume, nsigaye numva rwose mfite agahinda iyo atarataha." Nuko Amanda aramusubiza ati: "Se uriya muyoboro wa karindwanye?" Ati: "Humura, ari buze gutaha." Bisubirira mu byabo nk'ibisanzwe byo kwirata ubwiza bwa Amanda no kumushimagiza, amubwira ati: "Uri umukobwa rwose w'agaciro, uri umukobwa w'igitangaza, uri umukobwa udasa n'abandi, uri umukobwa uzankiza, uri umukobwa uzampa buri kimwe cyose." Bakiri muri ayo ngayo, bagiye kujya kubona babona Somuto ndetse na Cudi barinjiye mu marembo y'iwabo, ari nako ibyishimo ari byose, ubona rwose banezerewe kuba barimo kugenda baganira. Uko bakomezaga kugenda baseka, ariko mama wa Somuto ntabwo byabaga bimunejeje, kuko we yashakaga ko Cudi yakikundira Samantha, kuko we nta kibazo na kimwe yari afite. Bakomeje kugenda basatira mama wa Somuto, ari nako umukecuru atangira kugenda yiyumanganya, yigira nkaho yishimye. Nuko bakimwegera, Cudi aramusuhuza ati: "Wiriwe neza mama." Undi aramubwira ati: "Urakaza neza rwose mwana wanjye." Nuko abaza Somuto ati: "Isi ni iki cyagutindije? Wari wagiye hehe?" Nuko Samuto aramusubiza ati: "Narindi ku murima rwose, nta handi narindi." Mama we nawe aramubwira ati: "Genda umuzanire amazi yo kunywa." Somuto aramubwira ati: "Mama, ndatekereza ko nta mazi ashaka." Akimara kuvuga gutyo, Jude yahise amubwira ati: "Mu by'ukuri ahubwo icyaka cyanyishe, nzanira amazi rwose." Nuko mama we aramubaza ati: "Se wigeze umukurikira ku murima?" Somuto ahita yitanguranwa aravuga ati: "Oya, ntabwo yigeze ankurikira, ahubwo duhuye mu nzira yari arimo kugenda, nuko ahita avuga ngo reka azadusuhuze." Aravuga ati: "Ok, niba ari uko byagenze nta kibazo, ni karibu mwana wanjye." Yungamo ati: "Rwose uyu ni umunsi udasanzwe kuri wowe. Uyu munsi hari ibintu bibiri byiza bigutegereje." Ati: "Uyu munsi nagutekeye isupu nziza iryoshye." Ati: "Kandi n'umukobwa wanjye mwiza cyane, umwe wize uvuye mu mujyi, yaje." Somuto ahita abaza mama we ati: "Mama, ushatse kuvuga ko se Amanda yaje?" Mama we aramwikiriza aramubwira ati: "Amanda rwose yaje." Nuko mama we ahita amuhamagara. Amanda asohoka yirukanka, agihura na Somuto bararamukanyije kuko nabo bari bakumburanye. Somuto abwira Cudi ati: "Cudi, uyu ni murumuna wanjye, yitwa Amanda." Nuko abwira Amanda ati: "Amanda, uyu ni umushuti wanjye, yitwa Cudi." Nuko Cudi nawe aravuga ati: "Bari barakumbwiyeho cyane, gusa ntabwo yari yarambwiye ko ufite ubwiza bungana gutya." Amanda atangira guseka yirya, ari nako yegera cyane Cudi. Somuto nawe wari wabahagaze iruhande wabonaga rwose yatangiye kugenda ahinduka. Mama wabo nawe niko agenda avuga ati: "Reba rwose uko abantu bize baganira." Ati: "Ibintu rwose urabona ko ari byiza cyane." Niko kubwira Somuto ati: "Genda ujye gutegura ibiryo kandi ugende wihuta." Atumva nangira ati: "Ndavuga kwihuta se, wakwihuta n'uko kuguru kwawe kumeze gutyo, wazagerayo ryari?" Nuko Somuto uko yagendaga gahoro gahoro, ariko nyina agenda abisubiramo agaseka. Byari bimeze gutyo, wabonaga Cudi atangiye kugenda ababara, akomeza kwitegereza uko Somuto yagendaga atambuka. Baje gusigarana rero, ari nako baganira, ariko ubona ko Cudi ibitekerezo bye byagiye kure, ubona ko atewe agahinda n'amagambo akomeretsa bari bamaze kubwira Somuto. Amanda rero yakomeje kugenda amwiryaho, amubaza ati: "Narabyumvishe rwose kuri umwenjenyeri, numva ko urimo uratwubakira amashuri, rwose murimo muratugirira neza." Cudi nawe arambwira ati: "Ndi umwenjenyeri wa guverinoma, twaje kubaka amashuri muri kano gace kanyu." Mama wabo yaje guhaguruka, ari nako agenda rwose ashimagiza umukobwa we, avuga ati: "Abantu bize rwose nkunda ukuntu muganira neza." Atari kujya ureba abantu batize aho barangirira, barangirira mu gikoni nka Somuto. Uko yabivugaga gutyo niko byarushagaho gushengura umutima wa Cudi, ukabona rwose aguye mu kantu. Ku rundi ruhande, Somuto wari urimo asohoka mu gikoni ateruye ibiryo yaje guhura na mama we. Mama we niko guhita amubwira ati: "Wabonye perfect match nakubwiraga? Tibariya abantu rwose urabona ko baberanye, urabona ko bajyanye. Tibara nibyo bintu nakubwiraga rero by'abantu bajyanye. Ati abantu bose bize urabona ko bajyanye." Ahita amubwira ati: "Mpereza hano ibyo biryo mbibashyire." Somuto ibiryo asa nkaho abimwimye kuko yumvaga atari byo, kuko yamubwiraga yuko umushyitsi ari uwe, ikindi kandi ko ataramenyerana na Amanda. Mama we niko guhita amusubiza ati: "Ibyo wikirirwa ubyitaho, ahubwo ugabanya ubwikunde, ubareke baraza kumenyana." Amanda na Cudi bicaye, Kankici kari kavuye kuvoma kakimubona kahita kamusuhuza ati: "Uncle Cudi, umeze neza?" Undi arakabwira ati: "Meze neza." Karamubwira kati: "None se Somuto mwabonanye?" Undi aramubwira ati: "Twahuranye rwose, nta kibazo." Kankeci kahita kabwira Amanda kati: "Ngwino ufashe kuntura amazi." Nuko Amanda aramubwira ati: "Mva imbere, genda ujye ku undi muntu ayaguture, njye ntabwo ari ibyo ngibyo ndimo." Akimara kuvuga gutyo, Cudi yahise avuga ati: "Reka nze nyaguture rata, nta kibazo." Amanda abyumvishe gutyo, abonye ko agiye kugaragara nabi, niko guhita ahaguruka byo kwijijisha ajya kumutura. Mu gihe yari agiye kumutura, indobo Kankeci kari kikoreye yaragacitse, maze amazi yari arimo ameneka kuri Amanda, maze Amanda ahita atangira kugakubita cyane n'umujinya mwinshi. Undi wari hirya yabo arimo kubitegereza yahise aza yirukanka, aramubwira ati: "Mureke, nta kintu kirenze akoze." Nuko agikora kuri Amanda, Amanda ahita amwishikuza ati: "Ndekura." Amanda yibuka ko ari Cudi abwiye, ahita yongera arigarura. Nuko Cudi muri ako kanya ahita abwira Nkechi ati: "Genda wirukanka umumagarire Somto." Kankechi kagiye kirukanka, kageze mu gikari gasanga Somto na mama we barimo guharira bapfa ujyana iyo sahane y'ibiryo. Nuko Kankechi gahita kabwira Somto kati: "Uncle Judy arimo araguhamagara." Ku rundi ruhande, Amanda aracyarimo kwitonganya, ari nako yereka Cudi ati: "Urandeba ibintu rwose kankoreye." Nuko Cudi aramubwira ati: "Ariko se ntabwo ubona ko ari umwana? Wenda ntabwo yabishakaga." Amanda aramusubiza ati: "Yabishakaga, ndabibona." Ati: "Ahubwo se kubera iki nta kintu urimo kuvuga?" Judy aramubwira ati: "Ibigaragara ni uko atabishakaga." Amanda aramubwira ati: "Ok, reka nze ngende njye guhindura imyenda, ndaje." Amanda yahise abasanga mu gikari arimo gusakuza, niko mama yahise amubaza ati: "Se ubaye iki?" Amanda aramubwira ati: "Urabona ibintu kari agakobwa kankoreye?" Mama we aramubaza ati: "Akahe gakobwa?" Ati: "Ntabwo ari kari agacucu se ngo ni Kechi kamennyeho amazi?" We nawe aramubaza ati: "Nta soni, kakumennyeho amazi?" Amanda ati: "Kamennyeho amazi, mama." Ati: "Kandi noneho nta n'indi myenda myiza mfite yo kwambara." Mama aramubwira ati: "Genda wambare imyenda myiza uzi neza ko ikurura abagabo." Nuko Amanda aramubwira ati: "Mama, nta yindi myenda mfite, nari naje niteguye iyi myenda yonyine, none nta yindi myenda mfite, kayimennyeho amazi." Bwaje kwira rero, Somuto aherekeza Judy, ari nako bagenda baganira, ariko ubona ko Somuto yahindutse, atakiri wa Somuto wa mbere wahoranaga ibyishimo uko yabaga ari kumwe na Judy. Nuko Judy aramubaza ati: "Ese umeze neza?" Somuto nawe aramusubiza ati: "Meze neza, nta kibazo." Nuko Judy aramubwira ati: "Rero ngiye gutaha, uze kunsuhuriza mama wawe Kechi ndetse na wa murumuna wawe mwiza cyane." Somuto aramubwira ati: "Ndaza kubasuhuza." Judy aramubaza ati: "Ejo se uzaba uri ku iduka?" Undi aramubwira ati: "Simbizi, ahubwo ugire ijoro ryiza." Somuto akimara kumusezera yahise asubira inyuma. Muri ako kanya Judy akomeza kugenda amwitegereza, akagenda yitsa imitima, ari nako akomeza kugenda amwitegereza. Bwaje kugoroba cyane, Somuto yicaye ari kumwe na murumuna we ndetse na mama we, ari nako murumuna we rwose Amanda yasaze avuga ukuntu yabonye Judy ari umusore mwiza, ndetse avuga ko ashaka ko bazashyingiranwa. Arimo yibaza ukuntu ngo atari azi ko yahura n'umusore mwiza, umusore wize, umusore ufite amafaranga muri kiriya giturage cy'iwabo. Arimo avuga ati: "Nta kabuza rwose uyu nguyu ntabwo agomba kuncika." Uko yavugaga gutyo ni nako mama yari amushyigikiye, avuga ati: "Ndabizi hari abakobwa benshi muri iki cyaro barimo kwifuza uriya musore, bityo rero ntabwo agomba kuducika." Uko bakomezaga kuvuga gutyo, Somuto yabaga acecetse, nta kintu na kimwe arimo kurenzaho, ari nako Amanda akomeza kubwira Somuto ati: "Ndakwinginze rwose mfasha, mfasha rwose, ndagupfukamiye, mfasha, ndakwinginze, mfasha Judy rwose tuzabane, mfasha uzamubwire ko umukunda, mfasha uzakora ibishoboka byose abe njyewe tuzabana." Ati: "Se ubundi azagaruka ryari hano?" Nuko Somuto arababwira ati: "Mu by'ukuri ntabwo nzi igihe azagarukira." Mama wawe ahita atera hejuru ati: "Se ubwo uravuga ibiki mu byo uvuga ko utazi igihe azagarukira? Ugomba kuba uzi igihe azagarukira hano rwose, nta kabuza." Muto arababwira ati: "Ntabwo mbizi, ariko nazagaruka nzamubwira ko umukunda cyane, humura." Amasaha rero yaje kwicuma, Amanda ndetse na mama we bajya kuryama. Somuto asigara yicaye hanze, asigara yibuka ukuntu Judy yamubwiye ngo: "Uze kunsuhuriza wa murumuna wawe mwiza cyane." Somuto atangira kwibwira ati: "Ngewe ntiyigeze ambwira ko na rimwe ndi mwiza, ni ukuvuga ko ngewe atajya abona ubwiza bwanjye." Atangira kugira agahinda kenshi, ubona mu maso ye harimo agahinda kenshi, bigaragara ko nkaho nawe yari yaratangiye gukunda Judy. Bwarakeye rero nk'ibisanzwe, Somuto yari agiye mu murima, nuko ataragenda mama we aramuhamagara ati: "Ngwino hano tuganire." Nuko Somuto aramubwira ati: "Mama, ntabwo ubona ko izuba rigiye gutangira kuva? Reka nihute ngereyo izuba ritarava." Nuko mama arambwira ati: "Hari ibintu by'ingenzi nshaka kugira ngo tuvugane, banza wicare hano mbikubwire." Arambwira ati: "Mama, ibyo ni uko byarindira ukabimbwira nyuma." Nuko mama arambwira ati: "Ntabwo bigomba kurindira, reka ubyumve kano kanya." Somuto aremera aricara. Nuko mama we aramubwira ati: "Numvishe ko nyokurume yakureze mu nama, avuga yuko wamusuzuguye, ukanavuga yuko uzamuteza polisi." Somuto abwira mama we ati: "Niyenda azagera ibwami, nta kibazo rwose njyewe nzaba mfite." Mama we aramubwira ati: "Rega ibibazo byose dufite ni ukubera ko nta mwana w'umuhungu dufite muri uyu muryango wacu." Nuko Somuto aramubwira ati: "Mama, erega ibyo byose bizaberaho igihe nikigera, humura rwose bazaboneka." Nuko mama aramubwira ati: "Rega ugomba kubabyara cyangwa se ugashaka umugabo, ariko n'ubundi sinibaza umuntu wapfa kugushaka n'uko kuguru kwawe, mba mbona rwose bitakunda. Ibyiza rero ni uko wakibyarira abana bakazajya bagukanda mu minsi iri imbere, kuko mbona njyewe nangiye kwisazira." Somuto abwira mama we ati: "Erega mama, ndabizi rwose ko nta mugabo wankunda, ariko simba nshaka ko uhora ubinyibutsa buri munsi. Ndakwinginze rwose ujye umbabarira, ntukajye unyibutsa ko nta muntu wankunda, kuko nturusha kubimenya." Ubwo Somuto yahise ahaguruka yigendera guhinga mu murima, asiga ngo mama we. Mama we nawe asigara amubwira ati: "Ibyo nkubwira ni ukuri kandi ubitekerezeho. Ugomba kumenya yuko ugomba kubyara, ukagira abazajya bagufasha muri iyo mirimo yose wirirwa uvunikamo." Nyuma y'amasaha make ya Somuto ahinguye, Judy nawe yari yaje kumureba. Samuto yarambuye igitenge bacyicayeho, nuko Cuti aramubaza ati: "Ese ntujya ugira irungu iyo waje hano uri wenyine?" Samuto aramubwira ati: "Hari igihe nza hano ndi kumwe na Kankici, atari ko hari igihe birangira karimo karasakuza cyane." Nuko bose bahita barebana baraseka. Cuti yakomeje kumwitegereza, akuraho telefone nziza cyane ihenze yari afite mu ntoki, aramubwira ati: "Reba hano." Akimara kumubwira gutyo, Somuto aramubwira ati: "Uye rwose, mbabarira, ntabwo ibintu by'amafoto mbikunda." Cuti nawe aramubwira ati: "Ninde se ukubwiye ko ngewe nari ngiye kugufata ifoto?" Aramubwira ati: "Reba hano, nta kibazo." Aramweretse muri telefone ye, abona afitemo agafoto ke. Somuto akibona iyo foto yahise amukubita agashyi ku kuboko, nuko Cuti ahita amubwira ati: "Nanjye ndakwishyura." Nuko batangira kugenda bakirana gutyo, ari nako baseka cyane, ubona bishimye. Nuko Cudi aramubwira ati: "Nsaba imbabazi, nutazinsaba ndakomeza nanjye ngushotore." Nuko Somuto aramubwira ati: "Okay, ngaho mbabarira." Cudi aramubwira ati: "Oya, zinsabe neza nk'umuntu rwose uri kuvuga nk'umuntu uri mu rukundo. Nutazinsaba nk'umuntu uri mu rukundo, ntago ndi bubyemere." Nuko Somuto aramubaza ati: "Ni ukubera iki se ndi buvuge nk'umuntu uri mu rukundo?" Cudi aramubwira ati: "Nibwo ndi bubashe kuba naguha imbabazi." Somuto abibonye gutyo ko Cudi atateze kubyumva, niko guhera ko amusaba imbabazi, aramubwira ati: "Mbabarira, Cudi." Ku rundi ruhande mu rugo, Amanda ndetse na Kankici ndetse na mama wabo bari barimo kugakomera mu mashyi, karimo karabyina kishimye cyane. Ubwo nibwo Somuto ndetse na Cudi binjiraga mu rugo, basanga rwose mu rugo ibintu byaryoshye, barimo bakoma mu mashyi. Kankici kabonye Cudi gahita kamuhamagara kati: "Uncle Cudi, wabibonye ukuntu nzi kubyina?" Cudi nawe aragasubiza ati: "Rwose nabibonye, uzi kubyina cyane." Kankici kabwiye Cudi kati: "None nawe reka nkubyinire." Nuko karongera karatangira karabyina, mama we ndetse na Amanda bakoma mu mashyi, ubona ko na Somuto nawe yishimye, niko gutangira kukamenaho amafaranga makeya yari afite. Muri ako kanya Cudi abibonye gutyo ahita avanaho inoti nyinshi, atangira kugenda azikamenaho. Amanda wari wicaye ahita ahaguruka, aya mafaranga yose atangira kugenda ayayora, nawe atangira kugenda abyina, ari nako mama we akoma mu mashyi. Cudi yabajije Somuto ati: "Ni ukubera iki wowe utarimo kubyina?" Somuto aramubwira ati: "Njyewe ntabwo nkunda kubyina, nta nubwo mbishaka." Aramubwira ati: "Ahubwo ushatse wabyina na Amanda, nta kibazo." Nuko Cudi arakomeza aramwinsista. Somuto atangiye kujya kubyina, mama ahita amubwira ati: "Mwihorere utamubyinisha, kandi uzi neza ko afite ukuguru kwaremaye. Uragira ngo mu kanya atangire kugenda avunagurika imbere yacu?" Amanda yahise avayo yirukanka, atangira gutigisa ikibuno imbere ya Cudi, ariko Cudi akajya agenda yegera Somuto. Ko Amanda amwegera, Cudi nawe agakomeza kugenda yegera Somuto. Na yaje kugenda abibona, atangira kugenda aciga intege mu ko yaririmbaga ndetse akoma mu mashyi, akabona ko harimo ikibazo rwose, akabona yuko Cudi atishimiye kuba yabyinana na Amanda. Bwaje gucya rero ari mu gitondo, Somuto agiye kujya mu kazi, asanga Amanda nawe arimo aritegura. Aramubwira ati: "Somuto, mfasha guhitamo nambara iyihe kanzu hagati y'izi zombi?" Somuto aramubaza ati: "Biraterwa n'aho ugiye." Aramubwira ati: "Oya, mfasha guhitamo." Somuto aramubwira ati: "Biterwa n'aho umuntu aba agiye." Nuko Amanda aramubwira ati: "Ngiye kugukurikira ku iduka ryawe." Nuko Somuto aramubwira: "Se kuva ryari usigaye unkurikira?" Ati: "Kuva watangira kugira abasore beza baza mu iduka ryawe, ndetse ugira n'inshuti z'abahungu beza, kuva iki gihe nzajya ngukurikira." Somuti aramubwira ati: "Ntabwo ujya uza iyo ngiye ku murima, none ngiye mu iduka nibwo ugiye kunkurikira?" Undi aramubwira ati: "Cyane rwose."